Hello, hello guys. My name is Rutambi. Rutambi wandi wandi umuhungu wanyu. Ndashyeka abantu beshi mwaratwandikiye ahantu twagenda nyine dugukorera bibiliya reaction show. Tukareba reaction z'abantu, abantu kuno bashobora gutanga rababonye umuntu umeze nkaho yambaye agatuza mu bantu beshi. Ubu twageze none ahantu mu soko ryahantu bita Kimilongo. Urabyakira ute nubona imbaga y'abantu barenga 5000 umuntu abaciyemo yambaye agatuza. Uyu munsi tugiye gukora Mr. Père Noël. Ise biragaragara gute mu bantu? Rindira nawe ubanze urebe imvune zirimo. Making sure ko wakanze subscribe, yuko wakoze like, yuko wakoze kuma, yuko wateye comment y'ahantu ubutaha twazaba twakoreye cyangwa se twazahurira tugakora imindi.
ntago wabikora uramutse ugira iki tuba dukorera mwebwe ndashaka kugira ngo making neza nimba wakoze subscribe ubundi na ibindi biganiro by'ubutaha umve ngo ubu ngubu na amashow ama reaction noneho unandika ubutaha ngo uradushaka hehe tuzaba turi hehe tuzaba turi ahantu hehe hauri aha bantu benshi ni hehe uzi ni hehe wumva ushaka ni yihe nalo wumva Rutambi yagira mu yamba ya gatuzi turashaka kureba reaction z'abantu cyangwa se ukuntu abantu bagenda bavuga ni akazi kaba katoroshye kunyu trim tukagakora ubu ngubu n'umunsi mugiye kwirira amashow ihangana ama film ndetse na ma reaction mwitegure cyangwa cyangwa kora subscribe kuri YouTube yacu ni Rutambi Fitness kore like ndetse unatere commentary zanumva ubutaha ushaka.